Ariko wari umeze neza cyane. Wari umeze neza cyane. Uyu se niwe muntu wambwiraga? N'uyu nguyu niwe navuze, nawe nagira ngo muganire nyine cyangwa. N'uyu nguyu wambwiraga? Twebwe n'uyu nguyu nakubwiraga kugira ngo tuganire manze mwiyunge. Uramuzi se? Ntabwo. Uyu nguyu niwe ugiye kungira inama se? Biba bigoranye cyane, wakumvishije ukaza ukagaruka mu rugo, umwana ko nzamujyana ukareka gutsimbara kuri ibyo, nuko n'ubundi kugenda ukangana nta kintu cyane. Breze. Njye nzagaruka iwawe ari uko umwana yagiye. Igihe ataragenda ntabwo nzagaruka. Sibyo uri kurwanya umwana man. Kuki ntabwo numva impamvu wewe ku giti cyawe urabizi neza yuko Oliver ntajya numvikana nawe. Ariko urabizi neza ko twabanye Oliver adakeneye. Ukeneye Breze mu buzima bwawe. Nkeneye uriya mwana mujyane ubundi ngaruke mu rugo. Nimba bitabaye ibyo ngibyo ntawe ndi kumwinginga. Ikindi aho ndi ndatuje mpa amahoro, nimba wumva unkeneye uzajyana uriya mwana. Igihe utanyeneye ukamugendera ubwo mukamenya. Oya banza mvuge gato tubanze tugire. Yenda reka tubanze nanga nimba icyayi kimuzanye nimba ari icyo ngicyo. Reka tubanze twumve. Tukagerageza kunga abantu kugira ngo babashe kongera kubana neza nta bintu by'imyiryane muri society nyarwanda. Ubu ngubu niba wumva ko Fanny abari kuvuga ngo umwana natagenda gutya ntibigenda gutya, nawe ukumva ngo ntiwasiga umwana, ubu numva birahora aho ngaho, kandi urabizi ko nawe agutwitiye n'ubundi, kandi uba ugomba kuba hafi y'umubyeyi utwite, nako Minisiteri y'Ubuzima iri kudusaba cyane cyane. Ubu ngubu ndamutse muhamagaye Fanny, wabyemera ko yazana mukaganira gutya mukaba mwabiganiraho, ntimutegereze ko bizajya muhora mwatsanye umuriro gutyo gutyo? Njye man, njye nta kibazo mfite. We aramutse aje akemera ibyo nakubwiye, akemera yuko umupeti nyine yaba ajeho gato, yenda simvuze ngo tuzagumana mpaka, kuko ibyo yenda birarangira, kandi binabaye ngombwa ko tugumana twagumana, ariko aje kumva icyo kintu akumva yuko umwana nta kibazo, babanye gutyo akabyemera, njye yagaruka nta kibazo. So bamuhamagara yabyemera akaza mukahura mukaganira tukabinegosia. Hanyuma ngiye kumuhamagara ubwo bitwemereye tubashe kugerageza turebe ukuntu twagerageza uko kose kugira ngo turebe ko twafasha Breze ndetse na n'umugore we babashe kongera kwiyunga. Reka tugerageze tumuhamagare umugore we twumve. Allo? Allo? Oui. Salama salama mubyeyi. Salama. Amakuru? Meza. Wanyweye igikoma? Ego. Harya umubyeyi twita ngo igikoma anywa iki? Ya, anywa igikoma, anywa amata, arya imbuto, utuntu nk'utwo. Kugira ngo akana kabone ibyo kanywa nako mu nda. Kugira ngo umwana amere neza mu nda. Ngo ntukanywe inzoga ngo n'itabi, ngo nuzajya ubona n'ahantu bari kubinywa jya uca ku ruhande, numvise babibuzanya. Ya, ntabwo mu busanzwe njya mu nda kubinywa. Yego. Hanyuma rero Fanny, ubu ngubu narindi ahantu, ariko ngira ngo urahazi neza ahantu twahuriye ubushize. Hari umuntu wabonye ikiganiro twagiranye, areba ukuntu uri kuvuga, si muri babandi bagutuka ngo uri intuze, ntabwo ari muri babandi, yaravuze ko yifuza kuba mwahura akaba yakugira inama. Ni umuntu w'umupapa ugira abantu inama. None we twari turi kumwe arambwira ati sinzi niba ushobora kuza mukaba mwaganira, akaba mwagira icyo muganira, niba utari bize udahuze sinzi. Oya nta kibazo, ngiye kujya gushopinga ariko ntari binabanza nkanyura. Nta kintu biba bitakugoye, ni hahandi neza wahinyuza hanyuma mukaba mwahandi Kicukiro. Yego. Okay. Ya reka nze magire nari iminota ingana bankugeza, reka nshake amata. Sawa. Hanyuma rero Breze urumva ko Fanny yarabyemeye agiye kuza, ubwo nawe niba ufite icyifuzo byanze bikunze we afite icyifuzo ashaka akugezaho, nawe ufite ikimugezaho, tugiye kugerageza turebe ko twagerageza tube twabunga muwe mwaba abantu mugira umuryango hamwe. Njye nta kibazo mfite, yaje kumva ibyo bintu navugaga nyine akabyumva neza akihanganira umwana. Sinumva yuko nyine nakomeza nyuma kuko nzi agaciro kiwe kandi ndanakamuha, ariko iyo umuntu agerageje gukora nabi nabigerageza kumwereka ko atakoze neza. Okay. Njye naze Nabyemera yumva yuko nta kibazo yabyihangana, nta kibazo twakora kabisa. Nari wahageze? Nta kibazo, injira hahandi nyine twari turi ubushize. Hahandi ifu ubushize twakoreye. Yego. Okay, sawa reka ninjire. Sawa. Hanyuma Blaise noneho wowe urumva kaje nyaruka ugende wishemo hariya kuko byanze bikunze. Yego, ashobora kuza agasanga uri kugira. Guruka cyane. Ariko urahihuse noneho ntabwo wari uri kure. Nizere ko mu byo washopinzemo harimo n'imineke cyangwa utubuto nzaniye. Urutarajyayo? Karibu ube wiyicariye. Nakube wicaye ntabwo ari ukuba wiyicariye. Mbese ngo ameze gute? Ari kuririmba? Ese ujya umuririmbira? Cyane. Ndakumuririmbira cyane. Noneho ndabona zanuze za fodere zanditse tu direct. Bitewe nuko nazifunze. Niyo mpamvu wagera. Okay. Ahora nihuse byo kabisa. Ya, na narangije kwitegura, nangiye kujya mu majyaruguru, nagiye gushopinga. Ya, ndabareka mbanze nyuranga. Nimba ari umuntu muhe nawe. Yego. Mbone kugenda. Sawa cyane kuba unemeye kubita icyo nagukoreye nuko ubasha gutebuka umuntu aguhamagaye nyine agukeneye. Ngiye nkunda kugira gahunda cyane kurenza ibindi byose nkiri imbere. Ubanza ari abantu baguhohote ubona ubusanzwe witonda wowe. Ya, biterwa nyine n'uburyo umuntu nyine n'uburyo abifatamo. Yego. Ariko ngiye nyine nziko nitonda ariko biterwa n'uburyo umuntu yitondamo. Yego. Hanyuma rero umuntu yarambwiye ngo aragukeneye niwe uri ko waneye amatsiko. Oya umuntu yaricaye hano nuko agiye hano gato yaharakana agiye kubanza gufatamo gato nyine agiye kwihereraho gato ariko nahita muhamagara byashoboka ko agize. Oh, cyo kumubwira nayo yaze kuko ni umuntu mukuru. Ariko nizere ko nyine atari kwa koni ngo agiye kugira ngo kumbwira. Oya wiwe nyine ni umuntu wunga abantu. Oya niwe n'umuntu wunga abantu gusa nyine n'umuntu w'umupapa kuko cano yacu kubera ukuntu twunga abantu tugerageza tuba dufite abantu badufasha mu kugenda bunga abantu kugira ngo barusheho kubana neza ntawe arayitaza byanze bikunze. Kuko icyo tuba twifuza no kugira ngo umuryango nyarwanda ubane neza, abantu babaneho neza nta kugira nawe mu kanya gato arabahageze yicaye bino ntebe nyine urahita umubona. Ariko wari umeze neza cyane. Wari umeze neza cyane. Uyu niwe umuntu wambwiraga? N'uyu nguyu niwe navuze nawe nagira ngo muganire nyine byangwa. N'uyu nguyu wambwiraga? Twebwe n'uyu nguyu nakubwiraga kugira ngo tuganire manze mwiyunge. Uramuzi se? Ntabwo. Uyu nguyu niwe ugiye kungira inama se? Hanyuma rero nkuko namaze kubibabwira twiyemeje kugira ngo dufatikanye ku buryo abantu bafitanye ibibazo bagerageza kuba bahuza bakaba baganira. Hanyuma Blaise, akanya rero nakawe mu by'ukuri hari ibyifuzo numvise ufite wowe ku giti cyawe ndetse hari n'ibyifuzo numvise Fanny afite ku giti cyiwe. Hanyuma akanya tugahaye umwanya rero. So icyo naheraho nayo nta rundi nabimubwiye, ahubwo nagira ngo mubaze Fani, wigeze ubitekerezaho hose cyangwa uracyatsimbaraye ku bintu naguporopoje? Uje kunyenzaho, uje ubushize ibyo wakoze ntabwo bihagije. Ibi nahise yaka mwambare mukandika. Njye naramubwiye ni kuba yakivumbura akagenda ngo nuko hari umwana mu rugo ntabwo ari cyo cyihutirwa cyane. So we yaza tukaba turi kumwe n'ubundi umwana nawe akaba hari. Hanyuma ikikugaruye ni iki? Byibura nyuma ndagira ndaje mbigereho, noneho nyuma byibura nkazababona kujyana umwana kwa nyina cyangwa se nkareba n'ahandi mujyana, cyangwa ngombwa kuko amashuri agiye gutangira ntamujyana no ku ishuri. None nagira ngo mubwire Fani mu rugo niba byoroshye urabizi wenda nawe uri umugabo turi mu turaho biba bigoranye cyane, wakumvishije ukaza ukagaruka mu rugo umwana ko nzamujyana ukareka gutsimbara kuri ibyo, nuko n'ubundi kugenda ukangana nta cyiza cyane. Breze njye nzagaruka iwawe ari uko umwana yagiye, igihe ataragenda ntabwo nzagaruka. Kuki uri kurwanya umwana man? Kuki ntabwo numva impamvu wewe ku giti cyawe urabizi neza yuko Oliver ntajya numvikana nawe, ariko urabizi neza ko twabanye Oliver adakeneye kutubana. Ariko Oliver ni Oliver urabizi ko ari wowe wabyaye uriya mwana, ni gute yifata nimba nawe agukunze ko wari usanzwe umufashiriza iwabo, akifata kukuzanira umwana azi ibibazo ufite, nta mwenda nta rukweto, akakuzanira umwana akamuterana kuriya, yumvaga se uzakuraho imyenda yo kumwambika. Numva yuko ariko utari kubihora Oliver cyangwa umwana wari kubibwiraniza njyewe kandi icyo nkeneye ni uko icyambere ntabwo ari ukwivumburuka. Ubuse nari nzi icyatumye ugenda ko naje nsanga waje, wowe wakagombye kwicara ukambwira uti bimeze bitya imyenda nayo. Icyo nkeneye ni uko ufata uriya mwana uhita wivumburuka ukagenda. Ntabwo mbyumva. Icyo nkeneye ni uko ufata uriya mwana ukamusubiza kwa Oliver, wamara kumusubizayo ukajya umufashiriza nk'uko wabigenzaga, ubundi nanjye nkagaruka. Ntabwo urahinduka, ni ugukomeza watse kungora kuko urumva ndi kukugora. Ni ukugora nese niba noneho sasa reka twumvikane. Ikibazo ubwo ni njyewe ntabwo wikwita ku mwana, sibyo? Ibintu ni bibiri, ikibazo ntabwo ari wowe, kuko uriya mwana ataraza twe tubanye neza, nta n'ikindi kibazo twe dufitanye, ndakeka urabizi. None niyo mpamvu umbwira ngo ikibazo ni wowe, ushingiye ku ki? Ibintu ni bibiri, urafata umwana umusubize kwa nyina cyangwa se uragumana nawe. Nsubizi nta bindi bibisobanuro nkeneye, nsubiza ibyo bintu bibiri. Hanyuma Fani reka nkwereke rero, sibyo? Mu by'ukuri birumvikana ko hari ibyo wifuza na Blaise nawe afite ibyo yifuza. Mu by'ukuri nk'abantu bakundanye, sibyo? Bakundanye mukeneye ko mwakubaka umuryango mugahuza inshuti n'abavandimwe, mwakumvikanye koko mu by'ukuri mwumvikanye ndabukeneye, ariko igihe atari kunyumva ntabwo nawe mwumva nshingiye ku kintu. Ariko se mu by'ukuri ukeneye umwana amujyane, isi ikibazo ntabwo ari kumva ahantu kiri, ntagikemure maze ibindi bikemure. Ukeneye Blaise mu buzima bwawe? Nkeneye uriya mwana mujyane ubundi ngaruke mu rugo. Nimba bitabaye ibyo ngibyo ntawe ndi kumwinginga, ikindi aho ndi ndatuje amahoro, nimba wumva unkeneye uzajyana uriya mwana, igihe utanyeneye ukamugendera ahubwo oya banza wumve gato tubanze tugire yenda reka nanga nimba icyayi kimuzanye nimba ari icyo ngicyo reka tubanze twumve ibyo nenda ntuzenda Blaise ntagarahakana, waba wicayeho gato cyane twumve noneho nawe twumve jewe n'ubundi ntabwo byahinduka umwana nta cyahindura, uri kumuhatiriza bigukora ibintu bitaburi. Rero nanjye namuhaye amahoro, naguma ntari n'umwana wiwe wamurere neza, nanjye nzamenye ibyanjye n'umwana wanjye. Okay, tuzahura ubutaha. Ntuzagaruke, Imana izamfashe pe. Wenda nzakwereka umwana wawe, ariko kumbwira ngo nzabana nawe ubana n'uriya mwana ntabwo byakunda. Ubwo ikibazo n'umwana ubwo nyine bakunze barutumira ko muri kubona rero ntabwo ibintu biba byoroshye, urabona ko neza cyane Fana yahise yiciraho kubera ikibazo yagize. Hanyuma rero Blaise urabona ko ntabwo utagize nawe rero nibwo koko ushaka ko yenda wa kubakana na Fani niba koko byifuza, urumva rero sinzi ukuntu babitekereza. Rero hari ikintu namwe mwe mwirengagiza, mwe bareba Fani mukareba ko atwite, ariko ntabwo mwita ku mwana. So ntabwo numva yuko umwana niba nyina arimo aramwamagana nuriya mwamagana ngo nanjye mwamagana, nta bugabo bwawe urimo. Ubwo Fazari niba yumva we ko ubwo ngiye nkeka ko wagira ngo afite ikintu yishingikirijeho, kuko ntabwo numva ko umwana ari we gutuma ibyo bimera gutya, ahubwo ashobora kuba afite icyo yishingikirijeho. Nanjye reka mbitege amaso, ariko icyo nzi cyo Umwana ntabwo nahita njugunya, njye ndacyari kumwe n'umwana, ubwo reka nkomeze ngorwe, ariko ni umugore wanjye nawe ndamukeneye kandi agomba no kuba ndi iruhande rwe nanjye ari iruhande rwanjye, ariko sinumva ko umwana aka kanya naterana umwana ngo nuko mushyigikira uriya. Ubwo ngubwo ugiye kugira ingo ebyiri, ugiye kugira rumwe uzajya usangamo Fanny, ugira urundi uzajya usangamo umwana wawe. Njyewe ngubu ndi kumwe n'umwana, ibindi ntabwo ndabitekerezaho kuko mba mbona n'amaherezo, niba hari n'igihe mfata imyanzuro nkabitekereza nkibaza nzareka Fanny agende ubwo ko afite ubwo ibyo yishingishijeho cyangwa nzagumayo n'umwana wanjye, so bikancanga. Ariko nkeka ko Imana niyo nkuru, twese nibyo tuzi, ubwo Imana yenda niyo. Ubwo rero sinzi, ubwo nahawe niba ugiye kwemera ukagira ingo ebyiri, rumwe rukabamo Fanny urundi rukabamo umwana wawe, sinzi ukuntu ugiye kubigenza. So ni ukungira inama nyine abakunzi ba All TV, namwe mugakomeza mukamba hafi, mukajya mujyana mukamunganiriza, nkeka ko n'ibi ngibi bifasha. Yenda byeba nanjye nazishimira kubona yagarutse, ariko kwita njugunya umwana byo ntabwo bindimo. Nicyo navuga, kandi ndanabashimira kandi mwakoze mu bintu mukomeza kuba hafi nyine munyitaho, birashimisha cyane. So muzakomeze mujye mumumbwira yenda mwazabumva, ariko ngiye kwita mfata icyemezo nkajugunya umwana byo ntabwo numva ko ari ubumuntu.